Ikibazo mpora nibaza ese iyo Ububiligi budakoloniza u Rwanda za jenoside zari kubaho? Ikibazo nk'iki hari abanyarwanda badashaka kucyumva mu matwi yabo kubera impamvu zitandukanye. Bashobora kuba baragizweho n'ingaruka zishariye z'ubwicanyi bwa jenoside, bashobora kuba bari mu munyenga w'ubutegetsi badashaka kumva ko hari uwibaza ikibazo nk'iki, bashobora kuba hari bamwe mu bumva ko nta yindi jenoside ibaho uretse jenoside yakorewe Abahutu cyangwa se jenoside yakorewe Abatutsi. Aha rero niho rimwe na rimwe bibera ingorabahizi, maze aho gusubiza ikibazo nyizina basanga abantu batanye bahugiye mu kumvikanisha ko jenoside yakorewe aba n'aba gusa. Hari n'abumva iki kibazo bakumva kirabakorogoshoye nko kugitekerezaho ngo basesengure bagahitamo kubabwa bagatukana ibitutsi bibi cyane. Hakaba hari igihe iki kibazo kandi kigiye mu matwi ya bamwe baharanira gupfukirana ukuri. Hakaba kandi itsinda usangamo bavuga ko jenoside yakorewe abanyarwanda bose, Abahutu, Abatutsi cyangwa se Abatwa, ndetse n'abandi banyarwanda bandi nka bamwe mu ndirimbo y'igihugu Rwanda rwacu twavuga ngo namwe abanyarwanda bandi mwabyiyemeje. Hari noneho n'abahinduramo agahinda bagatera bagira bati mu by'ukuri mbabazwa n'uko ubutegetsi bw'inkotanyi buvuga ko jenoside yakorewe Abatutsi, bakibagiza ko hari Abahutu bishwe bazira kwica Abatutsi. Kuri iyi ngingo rero ikibazo twibajije, hari abashyira bati jenoside zari kubaho kuko ntabwo Umubiligi yasanze tutifitemo ibibazo bya Tututsi. Gusa aho umuntu ntiyabura kuzirikana ko mbere y'uko Ababiligi baza mu Rwanda ntabwo abanyarwanda bose bari mu byiciro bya Tututsi. Ikindi ni uko mbere y'uko Ababiligi baza nta bwicanyi bworeka imbaga bwari bwarigeze bubaho mu Rwanda. Hariho ubushyamirane bwa hato na hato ko bisanzwe mu nkuru nyamuntu, ariko ntibyari bigeze ku nzangano, inzigo n'ubugome bidakuka byazanywe n'Ababiligi. Nuko kungurana ibitekerezo rero hari abavuga ko jenoside yakorewe Abatutsi ya mbere yabereye ku Rucunshu, bakongeraho ko ingoma nyiginya yari yarabaswe n'ikiboko, guheka abatarwaye, kunyaga n'ibindi. Bityo rero Ababiligi buririye ku bibazo abanyarwanda bari bifitemo babibyaza umusaruro w'inyungu zabo. Nk'uko uyu munsi FPR Inkotanyi imaze gushyira amacakubiri ashingiye ku byiciro bya Tututsi, ku buryo icyaba imbarutso cyose amaraso yakongera akameneka kurenza ibyabayeho byose Imana idatabaye. Aha rero umuntu yashimangira ko ku Rucunshu byari kurwanira ingoma bya jenoside, kandi ntabwo bwari ubwa mbere habayeho kurwanira ingoma. Habayeho Ibigina, habayeho Abagereka, habayeho kurwanira ingoma mu rubyaro rwa Yuhi Gahima, habayeho kurwanira ingoma mu rubyaro rwa Ndahiro Cyamatare n'ibindi. Naho ibyo guhekwa mu ngobyi ntibyari mu Rwanda gusa, no mu bundi bwami bwo mu karere u Rwanda ruherereyemo byari bihari. Bivuga ko byaba byaradukanywe n'Abarabu bacuruzaga abacakara n'Abazungu bazungurukaga mu karere. Muri iyi ngingo rero hari abavuga ko n'ibyabaye mu 1994 byatewe n'ineta y'ubutegetsi, kubera ko ya mvugo ya Tito Rutaremara ibihamya igira iti ntiwarya umureti utamennye amagi. Inyota y'ubutegetsi ntiyari ku ruhande rumwe gusa rero, nubwo bavuga ko Kagame we yari anafitemo n'umwuma. Uyu Kagame rero yatijwe ubutegetsi n'abanyaburengerazuba barimo Ababiligi nyine, nk'uko Musinga yabutijwe n'abo Babiligi, nk'uko Rudahigwa yabutijwe n'Ababiligi, nk'uko Kayibanda yabutijwe n'aba Babiligi n'ubundi, ndetse na Habyarimana nawe akaba yari yarabutijwe n'Ababiligi. Mu kuganira n'abanyarwanda hari abavuga ko jenoside zari kubaho kuko Ababiligi baza mu Rwanda Abatutsi bakubitaga Abahutu b'inzirakarengane ibiboko, bakanabahingisha ku buntu babakoresha uburetwa. Bakomeza bagira bati n'Umututsi wakinaga inka zikamushiraho yabaga nk'Umuhutu, nawe hagakoreshwa uburetwa, agakubitwa ikiboko nk'icyakubitwaga Abahutu. Abatutsi babyibone bagombaga gukurura ibyago, kandi Abahutu igihe cyose bakangukiye bagombaga kwikiza umwanzi. Uko ingingo igoramye ahantu irengagiza ko ikiboko cyazanywe n'Ababiligi. Naho ibyabaga mu Rwanda byari bimwe n'ibyabaga mu bundi bwami bwose bwo mu karere u Rwanda ruherereyemo. Hari aho usanga bavuga ko jenoside zari kuba kuko nta Mubiligi wababwiye abanyarwanda ngo bahaguruke bafate imbunda barwana imyaka 4 bananiwe kumvikana ngo bagabane ubutegetsi babane mu gihugu. Bakomeza bavuga ko hadakwiye kugira ufata cyangwa akareba ukureba hafi ko abanyarwanda ngo abyambika Ababiligi cyangwa Abafaransa.
aba rero nibo usanga hari igihe bibaza ngo uyu munsi se kwicana cyangwa urwango rwararangiye, amagambo avugwa mu kwezi kwa Mata n'itabururwa rya buri mwaka bikwereka aho abanyarwanda na leta yabo bahagaze mu rwango. None ahangaho umuntu yagira ati intambara yabaye kubera politiki z'Ababiligi zo gukandamiza abahutu mu gihe cy'ubukoloni n'ingoma ya cyami, gushuka Kayibanda na Habyarimana bagategekesha igitugu kimwe no gukandamiza abatutsi. Kandi RPF inkotanyi yategetse igitugu ari uko Ababiligi batanze uruhushya. Amasezerano ya Arusha yananiranye gushyirwa mu bikorwa kubera Ababiligi ari bo boshyaga RPF inkotanyi gukomeza intambara. Mu byo Ababiligi bakoze boshya RPF inkotanyi harimo zifasha kwinjiza intwaro mu mujyi wa Kigali no gufata intwaro za Exfar n'ibindi. Kandi nibuke ko Ababiligi ari bo barindaga ikibuga cy'indege cya Kanombe igihe indege ya Habyarimana ihanurwa n'inkotanyi. Naho iby'amagambo avugwa mu cyunamo byo biterwa n'uko ubutegetsi buri mu maboko y'abakoze ubwicanyi. Iyo abakoze ubwicanyi bo muri FPR inkotanyi baza kuburanishwa arushwa bakaryozwa ibyaha bakoze, ntabwo ari amagambo yakaba yavugwa. Kandi Ababiligi bari mu bakingiye ikibaba FPR inkotanyi babuze urukiko rwa Arusha gukurikirana ibyaha byakozwe n'inkotanyi. Aha rero hari uwabajije ati none se Ababiligi ko badacana uwaka na Kagame muri iyi minsi, Ababiligi ibyo barimo na Kagame byaba ari ikinamico? Umuntu yashusha avuga ko Ububirigi butangiye kwihinduka Kagame, gusa ntibabihamya 100%. Bashobora kuba hari icyo bari gupfa tutaramenya, ni ukubitega amaso rero. Gusa nanone ni ukuzirikana ko ibyo abo Babirigi bari gukora Kagame yo kumuhinduka bisa n'ibyo bakoze Musinga bakamwirukana mu gihugu kavukireye, kugera naho atangiye ishyanga aho baramutaye. Bigasa kandi nk'uko Ababiligi bihindutse Rudahigwa agapfira mu maboko y'umuganga w'Umubirigi Bujumbura wahamutereye urushinge. Bigasa kandi nk'uko abo Babirigi turimo kuvuga n'ubundi bihindutse Kayibanda, nawe ntibamurebera izuba mu kumuhinduka kugeza aho Umubirigi uzwi gusa ku izina rya Pilato ariwe wari uhagarikiye Lizinde mu kwivugana Kayibanda. Ibi nabyo Ababiligi babikoze Habyarimana bakamwigarika akicirwa ku kibuga cy'indege i Kanombe yenurwa n'abasirikare b'Ababiligi bari muri minuar. Hari n'abibaza ngo none ko hagiye kuba indi jenoside karundura, tuzayigeka kuri nde utari FPR iri kuryanisha abanyarwanda ikoresha iturufu y'ibintu ngo byitwa amoko mu nyungu zayo, ariko iteza n'imvururu mu karere. Aha rero niho haza ikindi kibazo kibaza ngo ese ubutegetsi bwa RPF inkotanyi bwa buhembera imyiryane ishingiye ku moko ishobora gukora indi jenoside? Ariko iyo izaba ingingo y'undi munsi. Hari abagira batya bagatanga igitekerezo kivuga ngo jenoside yakorewe abanyarwanda bose, abahutu n'abatutsi, igomba kubazwa Kagame n'agatsiko ke, kuko iyo atarasa indege yarimo abakuru b'ibihugu bibiri aribo Juvenal Habyarimana w'u Rwanda na Cyprien Ntaryamira w'u Burundi, nta jenoside yari kuba. Hari kugumaho umwiryane watejwe n'abakoloni nk'uko na buno uhari. Ariko iyo ushishoje ubona ko hari imbarutso ibyo mu Cyongereza bita immediate cause, hakaba n'imvano mu Cyongereza byo bita root cause. Politiki y'Ububiligi ni imvano, kwica Habyarimana na Ntaryamira bikaba imbarutso. Bivuga ngo iyo inkotanyi zica Habyarimana na Ntaryamira hatari inzangano zabibwe n'Ababiligi, ntabwo jenoside yari kuba. Ariko nanone iyo izo nzangano z'Ababiligi zabibwe nabo, inkotanyi ziza zikica Habyarimana na Ntaryamira, nabo nta jenoside yari kuba. Bivuga twongeye dusubiremo ngo iyo inkotanyi zica Habyarimana na Ntaryamira hatariho inzangano zabibwe n'Ababiligi, ntago za jenoside zari kuba. Kandi nanone iyo izo nzangano z'Ababiligi ziba zihari ariko inkotanyi ntizica Habyarimana na Ntaryamira, nabwo nta jenoside zari kuba. Nk'uko kungurana ibitekerezo rero, hari abo bumva bagira bati amacakubiri yariho asanzwe mbere y'uko ibindi byose biba, indege yabaye imbarutso. Abo usanga kandi bibaza bati none kuki jenoside ibazwa abatayikoze kandi uwayiteguye akayishyira mu bikorwa ari we Kagame? Iyo ucukumbuye usanga Kagame atabateguye jenoside,
James nawe wateguye kwica Habyarimana Ntaryamira. Kagame yahawe amategeko yo gushyira mu bikorwa umugambi w'Abanyamerika, kandi nta muzungu ufite imyitwarire ya mpatsibihugu wakwihanganira kubona Abanyafurika bakemura ibibazo biri hagati yabo mu mahoro. Ibi byo kwica abayobozi b'Abanyafurika, abazungu bafite imyitwarire ya mpatsibihugu babikoze mu Rwanda gusa. Abazungu bafite imyitwarire ya mpatsibihugu babikoze Mozambique, Burundi, Congo, Burkina Faso, Mali, Chad, Haiti n'ahandi. Iyo Kagame yibeshya Habyarimana Ntaryamira abazungu bafite imyitwarire ya mpatsibihugu bamuhaye amabwiriza, uwo ari kuborera umunyururu cyangwa atagihumeka umwuka w'abazima. Ikibazo dufite tugomba kubanza gukemura ni ukwipakurura umuzungu wese ufite imyitwarire ya mpatsibihugu. Ariko nanone harabinangira bagatsimbarira bakabaza ngo uko biri kose jenoside igira uyitegura ikanagira uyihagarika, y'abahutu se cyangwa y'abatutsi yashyizwe mu bikorwa nande? Abantu bo ku ruhande rw'inkotanyi usanga kenshi cyane bavuga ngo akantu Bagosora yavugaga kari agaki, ngo kazaba Habyarimana nasinya amasezerano ya Arusha. Harya imperuka ku batutsi Bagosora yavuza yari iyihe? Harya indege iraswa ikagwa ku Habyarimana mu rugo iwe, black box, imbeba zahise ziyirya? Ninde wayigishije? Indege yarasiwe i Masaka kandi RPA bari muri CND. N'impamvu Bagosora yishe Habyarimana se? N'impamvu indege yaguye i Kigali umututsi wa Bugarama i Cyangugu akicwa? Kugeza ubu ahantu na hamwe haboneka ko Colonel Bagosora yize ko azakora akantu Habyarimana naramuka asinya amasezerano ya Arusha. Hano nanone umuntu yakwibaza impamvu inkotanyi zidashyira Habyarimana mu ntwari niba yari azize gusinya amasezerano ya Arusha. Tugarutse kuri Bagosora rero, ntaho yigeze avuga ko hari imperuka Abatutsi. Gusa buri kose hakwiye gukorwa ibyafashwa mu kurandura burundu ingengabitekerezo n'amacakubiri. Iyi ngingo ikomeza ishimangira ko mu gihe hakibukwa bamwe abandi ntibibukwe, ikibazo kiracyahari. Umuti rero wo ukaba ari uwo tugomba kubaha ikiremwamuntu cyose. Ariko nanone ni ukumenya ko RPF inkotanyi itakwemera ko jenoside yakorewe Abahutu mu Rwanda yemerwa, kuko iyi RPF inkotanyi niyo yayikoze. Ibikorwa byo gukumira Abahutu mu kwibuka babo bishwe muri jenoside yakorewe Abahutu, hamwe no gutambamira Abahutu mu kubona ubutabera, bitera Abahutu bamwe na bamwe guhonda agatoki kandi aho bagira bati ubwo rero natwe turi mu nzira yo guhagarika ubwicanyi n'ubugome no gushimuta ibikorwa n'inkotanyi, kandi nitugera ku butegetsi tuzasenya inzibutso zabo zose, dutangire kwibuka abacu bazize uko bavutse. Ibikorwa byo gupfukirana ukuri kuri jenoside yakorewe Abatutsi hamwe no guheza Abatutsi mu gihirahiro cy'amakimbirane adashira bituma Abatutsi bamwe na bamwe bavuga ngo turi maso, turarekereje ngo hakume gato maze Abahutu tubamarire ku icumu. Yumvikane rero ko kugira ngo Abahutu n'Abatutsi babane mu mahoro bakwiye ko ukuri kubanza kukamenyekana ndetse bose bakabona ubutabera. Ubwo rero inkotanyi ntizakwemera ko Abahutu n'Abatutsi babana mu mahoro. Izo nkotanyi ziri mu bakoze jenoside ukuri kwayo kugishiriye. N'interahamwe zizakomeza guhakana ko Abatutsi bakorewe jenoside kuko zizi ko arizo zayikoze. Hakaba n'abagira bati nta jenoside yakorewe Abatutsi ibaho, ahubwo ni umukino inkotanyi zakoresheje zishaka ubutegetsi. Kuri ku Rwanda nuko hari Abahutu bishwe n'inkotanyi bazira ko ari Abahutu, hari Abahutu bishwe bazira ko bahishe Abatutsi, hari Abahutu bishwe bazira ko bashyigikiye inkotanyi, hari Abahutu bishwe bazira ko basango nk'Abatutsi, hari Abahutu bishwe bazira ko banze kwica Abatutsi, hari Abahutu bishwe bazira ko inkotanyi zishaka video n'amafoto yo kwereka abazungu. No mu Batutsi hari Abatutsi bishwe bazira ko ari Abatutsi, hari Abatutsi bishwe bazira gushyigikira inkotanyi, hari Abatutsi bishwe bazira ko RPF inkotanyi yashakishaga ibirego yakwitwaza ngo ifate ubutegetsi, hari Abatutsi bishwe bazira ko badashyigikira FPR inkotanyi, hari Abatutsi bishwe bazira ko basango nk'Abahutu, hari kandi Abatutsi bishwe bazira ko banze kwica Abahutu. Muri make ntawarubara Abanyarwanda barishwe kandi n'ubu bakicwa. Gusa akenshi bikunda kugorana kuko hari abo usanga batukana cyane bakagera naho
batera abantu ubwoba ko babamenye babica. Aba banyarugomo badaha agaciro ubuzima bw'ikiremwamuntu basangana imvugo nyandagazi n'umutima mutindi ku buryo utaba uri kure y'ukuri babonyemo ko abajenosideri, uretse no kuba n'ubundi gutukana byerekana intege nkeya mu gutekereza. Hakaba kandi abahakana jenoside, bamwe ugasanga bahaka nuko hari jenoside yakorewe abahutu, abandi ugasanga bahakana ko hari jenoside yakorewe abatutsi. Aba bombi bagahuriza ku kintu cy'uko igihamya bagenderaho ari uko abahutu cyangwa abatutsi batapfiriye gushira. Muri izi manza n'impaka, umuntu akwiye guhora azirikana ko muri rusange ahantu hose, mu bantu bose, mu moko yose, mu madini yose, mu byiciro byose, habamo abeza ndetse hakabamo n'ababi. Bivuze ko abahutu cyangwa abatutsi ntawe uruta abandi hano munsi y'ijuru. Indi ngingo y'ingirakamaro ni ugutera akanyabugabo abanyarwanda bafite ibitekerezo byubaka inturo nyarwanda, bagakomeza rwose ibyo bitekerezo by'inyamirwa. Guhindura u Rwanda bajyaho rukaba buhoro, kandi ubwo buhoro nibwo tubifuriza namwe mwese. Ngaho muhorane urugwiro kandi iteka